muri business yawe, ufite uruganda cyangwa ufite ukorera, bwacya mu gitondo ugasanga umubosi yarakaye, akakubwira ngo imikorere yawe ni mibi kandi wari uzi gukora neza, akakubwira ngo ukabona guhaye ibaruwa iguhagarika by'agateganyo. Ibyo bintu bitesha umutwe. Ariko iyo uri kumwe na Yesu, hari igihe abyemera ko bakwirukana kugira ngo ujye kubona akazi ahandi. Hari igihe ngera ahantu nkasanga umuntu arakora, nkamubwira nti rero wowe icyagushobora wawe aha ntago ugomba kuzajya uhaza uko bisanzwe. Ariko natekerezaga ibintu byo gutunga urugo, nkumva ubwoba buramfashe. Nkabara icyayi cya mu gitondo, buriya abantu b'abasiribateri bararwowe. Hari igihe icyayi nacyo kibura, nkabara icyayi cya mu gitondo nkavuga nti buriya ni ibikombe 2 n'amandazi 2, ibi bizabonekara. Nkabara ipura ya saa sita. Mariko ibice 4, turahera ku murongo wa 35. Dusome. Kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bigezaho bwenda kurengerwa. Yesu asinziriye, yari asinziriye aryamye ibwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati mwigisha, ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Murongo wa 39. Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati ceceka tuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Dusome Zaburi ya 93. Zaburi ya 93 ku murongo wa 4. Amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Alleluia. Intego y'ijambo tugiye kuganira iravuga ngo bwira Yesu aze mu bwato urimo, cyangwa se saba Yesu aze mu bwato urimo. Dusomye iri jambo ryo muri Mariko, ubutumwa bwiza. Twabivuzeho kare impamvu tuvuga ubutumwa bwiza. N'abanditsi 4: Matayo, Mariko, Luka na Yohana. Aba banditsi uko ari 4 mu kwandika kwabo bahurije cyangwa se banditse ku kuvuka kwa Yesu. Bandika n'ibitangaza Yesu yakoze, ndetse bavuga no gusoza urugendo kwa Yesu. Niyo mpamvu abigisha bavuga ngo ubutumwa bwiza. Alleluia. Iri jambo rero dusomye twahaye iyi ntego ivuga ngo bwira Yesu aze mu bwato urimo. Reka mbabwire ko ubuzima tubayeho tumeze nk'abantu bari mu bwato. Niyo mpamvu urugendo dufite tudasabye Yesu ngo aze abane natwe muri uru rugendo naho twagera. Ariko Yesu niyemera kubana natwe mu rugendo dufite, ntabwo tuzagira ubwoba, ntabwo tuzatinya, ahubwo azaturwanirira. Kandi ntabwo ari ubwa mbere azaba turwaniriye gusa, hari n'ikindi gihe yaturwaniriye. Tumuhereze icyubahiro.
icya mbere, umuyaga, umuraba biturimo. Ntabwo wavuga yuko uri ahantu hatari umuyaga cyangwa se hatari umuraba. Turi ku isi twamajije kugera ahantu hari umuyaga kandi twamajije kugera ahantu hari umuraba. Umuraba n'umuyaga ni ibigeragezo ducamo, ni ibigeragezo duhura nabyo buri munsi, ariko Imana ijya idushoboza kubitsinda. Umuyaga ntabwo ushobora kubura mu nyanja, oya, burya amazi yose abamo umuyaga. Cyokoza akenshi ushobora kubona hatuje ukagira ngo nta muraba wazamo, ukagira ngo nta muyaga wazamo. Umva inkuru ibabaje. Iyo umuyaga uje mu mazi cyangwa se iyo umuraba ugiye kuza mu mazi, ntabwo uteguza, uratungurana. Niyo mpamvu dufite icyifuzo kivuga ngo bwira Yesu azabane nawe mu bwato urimo. Icyifuzo gikomeye, uratungurana. Hari igihe kimwe twagiye ku Kibuye. Iyo uri ku Kibuye rero hari igihe ujya mu bwato ugakomeza n'urugendo rurerure ukagera hakurya ahandi hantu. Tuba twicaye mu mazi, ubwato buba buragiye, tugezemo hagati tugiye kumva twumva ikintu kirakubise. Umusare aravuga ati nimufate mukomeze. Ndavuga nti Mana, nungirira neza ukankura muri aya mazi nzagushimira. Haje mu muraba, ubwato burazamuka bukikubita hasi, kandi ngiye ntago nzi koga. Ndavuga nti wabona igare ryanjye ariri. Ndashimira Imana ko uwo munsi nabwo yabanye nanjye. Haleluya. Buriya nawe hari umuyaga wahuye nawo, uravuga ngo iri joro niricya Mana zagushimira. Ariko iryo joro ryakeye, n'irindi riracya, n'irindi rizacya. Reka Imana tuyikomere mu mashyi. Reka mvuge umuyaga mu mubiri. Umuyaga mu mubiri cyangwa se umuyaga mu mibiri yacu nawe ujuza. Uri muzima mu muryango wawe, bwacya ukarwara kandi uburwayi bugutunguye, ugatangira kubona byoroshye, bugacya bigakomera, akazi kagahagarara. Uwo ni umuyaga uba waje, umuyaga mu mubiri. Ubu abantu benshi bafite uburwayi butandukanye, aho umuntu ajya kwa muganga bakamubwira ngo indwara ntibarimo barayibona, kandi wumva urembye. Uwo ni umuyaga. Ndetse bigakomera bikageraho bavuga bati indwara yawe ntabwo ishobora gukira keretse ugiye kwivuriza hanze. Wareba ubushobozi nabwo ugasanga ntabwo. Ubwo bwato rero iyo utabubanyemo na Yesu ngo umusabe azabane nawe, ugira kwiheba. Hari nubwo wava mu mubiri ukarimbuka. Ariko iyo uri kumwe na Yesu muri ubwo bwato bwawe bujemo umuyaga w'uburwayi, ukabwira Yesu, hari igihe amanuka agacecekesha uwo muyaga, akabwira uwo muraba ngo nuceceke utuze. Indwara kwa muganga baburiye imiti, Yesu akavuga ngo ndagukijije, kandi umuntu agakira akagenda. Uwo ni umuyaga Imana igicecekesha mu mubiri. Reka mbabwire imwe mu miyaga twahuye nayo, mvuga uwo nahuye nawo. Twahuye n'umuyaga w'uburwayi. Nababwiye ko mu nyanja hajya hazamo imiraba, hakazamo n'imiyaga, kandi rimwe na rimwe iratungurana. Uzi ko nta kibazo, twabayeho tuzi ko nta kibazo, ariko Imana muyimpera icyubahiro. Imana ni nziza. Muri iyo minsi uwo muyaga ugiye kutugeraho uburwayi,
numva umutima usabye gushaka ubwishingizi, ntabwo twari dufite ubwishingizi, ndabushaka. Majije kubushaka, madamu atangira kuvuga ngo arumva arwaye umutwe. Bene data, imiyaga ni myinshi, ariko usabe Yesu azabane nawe mu bwato urimo, uwo muyaga nuza azawucecekesha. Madamu araremba, tugeze kwa muganga, njya nkunda kubivuga, nzakomeza no kubivuga, kuko ni umuyaga ijuru ryaturishije, uwo muyaga uratuza. Baramubwira ngo arwaye umutwe, hari amazi ava mu bwonko amanuka mu mugongo, tubwo rero iyo ndwara irakomeye. Kandi kugira ngo ikire nuko agomba kubagwa. Ibintu byo kubagwa umutwe ntabwo ari ibintu byoroshye. Muganga ashyira ku ruhande arambwira ati, wa mugabo we, uyu mugore wawe nabagwa, abantu benshi barapfa. Icya kabiri, abantu benshi iyo bakize baba debile, abakira bagasigarana ubuzima ni bakeya cyane. Tubwo rero nubusinyira umenye ko kimwe muri ibyo uzacyakira. Madamu ndamubwira nti, ko bambwiye ko ushobora gupfa, ko bambwiye yuko ushobora kuba debile, ko bambwiye yuko gukira bigoye, abakira ari bake. Arambwira ngo muri abo bashobora gukira ndimo, muri abo bashobora gukira ndimo. Ndamubwira ntibireke. Yararibwaga ku buryo yabyukaga nijoro akaribwa bikomeye cyane, hahandi uribwa amarira akaza. Ndamubwira nti, noneho rero reka dupange uburyo nkujyane kukuvuza hanze. Arambwira ngo Imana yankiriza hanze, yankiriza no mu Rwanda. Amen. Nizeye Yesu. Uwe yari yamajije guhamagara Yesu, aramwizera, mu bwato yari arimo yumva yuko abishoboye. Kandi Yesu ashoboye bingahe? Ashoboye byose. Ashoboye byose. Jewe nari mfite ubwoba, koko byarabaye. Ntabwo byabaye inkuru. Umunsi warageze, baravuga bati umunsi n'uyu. Icyo gihe twari dufite abana 3. Ndagenda namusize kwa muganga, nicaye muri salo, ntekereza kuntu apfuye. Ndavuga narapfuye pe. Abana baje basanga amarira arimo araza. Ati, dadi bigenze gute? Ntiyewe, ni ibibazo bikomeye cyane. Bati, tubwire icyo ubaye. Sinagira icyo mbabwira kubera ko byari biteye ubwoba. Njyayo Faisal ndahazenguruka, nti amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu, amaraso ya Yesu. Hari n'igihe ugenda ukavuga amaraso ya Yesu n'umuntu akagenda, ariko iyo yagiye atunganye ntacyo bitwaye. Navuze amaraso ya Yesu, Faisal ndahazenguruka, ni umwuka wa debiri ndawirukanye wo gupfa, wo kumugara, wo pfa mu izina rya Yesu. Ndashimira Yesu ko atabaye kure yanjye. Ubwato narimo yaraje aranyegera, yumva gusenga kwanjye. Igihe umudamu bagiye kumubaga, aravuga ngo nibituze, ibyari kumwica nibiceceke. Ndamushimira ko icyo gikorwa cyabayeho akaba muzima. Mukomere Imana amashyi. Nyuma y'iminsi 2 naramubonye, ngiye kumureba nsanga arimo arareba ariko atavuga. Nyuma y'igihe gitoya Imana iramukiza neza, ibyo bari bavuze byose biteshwa agaciro. Kandi Imana yari yarambwiye ko nyuma y'uburwayi bwe izaduha abandi bana. Hari hashize imyaka 7 urubyaro rwarifunze byaranze, amajije gukira. Imana iduha umugisha, iduha umukobwa, iduha n'umuhungu. Ndashimira Imana, muyimpera amashyi. Iyo uri mu bwato hakazamo umuyaga, hakazamo n'umuraba, ariko uri kumwe na Yesu, arwana intambara ucecetse, kuko akoresha itegeko.
reka mvuge umuyaga n'umuraba mu kazi. Aho ni mu mubiri, mu buzima busanzwe. Ukaba uri mu kazi, muri business yawe, ufite uruganda cyangwa ufite ukorera, bwaca mu gitondo ugasanga umubosi yarakaye, akakubwira ngo imikorere yawe ni mibi kandi wari uzi gukora neza. Akakubwira ngo ukabona guhaye ibaruwa iguhagarika by'agateganyo. Ibyo bintu bitesha umutwe. Ariko iyo uri kumwe na Yesu, hari igihe abyemera ko bakwirukana kugira ngo ujye kubona akazi ahandi. Hari igihe ngera ahantu nkasanga umuntu arakora, nkamubwira nti rero wowe icyagushobora iyo bakwirukanaga, akababara. Ariko burya hari igihe none se wakora utuzi tubiri. Ariko iyo uri kumwe na Yesu, hari igihe bakwirukana, ayo wahembwaga ukabona abaguhembye bakubye kane. Iyo uri kumwe na Yesu, abana nawe akakumara ubwoba. Umuraba mu kazi, hari igihe ibyo wakoraga bakubwira ngo ntibigishoboka, birarangiye. Igihe kimwe byambayeho, ahantu nakoreraga barambwira ngo akazi karahagaze, ariko nkaba naravuganye na Yesu yuko azangirira neza, yuko Imana izamumugisha mu byo nzagerageza gukora byose. Bambwiye ngo akazi karahagaze. Twari twarabyaye umwana wacu wa kabiri amaze iminsi 5. Nkatekereza, kandi kubera ko ngewe nubatse urugo, nari ntuye hafi y'iwacu, inzu yangira aho hafi, kandi nari mfite n'umubyeyi. Burya abahungu bafite ba mama hari ukuntu bajya biratamo, kandi mama yarafite ubushobozi, numvaga nta kibazo nzagira. Noneho rero arancutsa, majije kubaka, aravuga ati dore ugiye mu rugo rwawe, aha ntago ugomba kuzajya uhaza uko bisanzwe. Ariko natekerezaga ibintu byo gutunga urugo, nkumva ubwoba buramfashe. Nkabara icyayi cya mu gitondo, buriya abantu b'abasiribateri bararwowe, hari igihe icyayi nacyo kibura. Nkabara icyayi cya mu gitondo, nkavuga ni buriya ni ibikombe 2 n'amandazi 2, ibi bizabonekara. Nkabara ipura ya saa sita, nkavuga ni nihaza n'abashyitsi. Nkabara ibya nimugoroba, nkumva biraremereye. Ibyo nibyo byambayeho. Hashize iminsi 5 tubyaye umwana, haza umuraba n'umuyaga mu kazi. Ndahagarara mu buryo butunguranye, naryama nkajya kubona nkabona umuriro uratse, nkabyuka nirukanka kubera ibibazo, nkirirwa ngenda nabuze amahoro. Ariko kuko nari kumwe na Yesu, narasenze Imana irambwira ngo wigira ubwoba, ngiye kuguha ibyo utari kuzakura mu kazi. Nubwo akazi kahagarara, nubwo kazamo intambara, nongeye gukomeza abantu mbabwira ngo ibyo bigeragezo nubibanamo na Yesu, azabigukuramo amahoro, kandi azaguteza intambwe iruta iyo wari warateye. Imana muyongere icyubahiro. Reka mvuge umuyaga mu rushako. Mu rushako naho hajya hazamo umuyaga, mu rushako hakazamo umuraba. Wari uzi ko bigiye kugenda neza, ariko Satani nawe agahaguruka akaza kuguterera mu rushako. Pasiteri, hari umuntu twavuganye mu kanya, umuntu wari ufite urugo rwe, nta kibazo afite, umugore we babyaranye ishuri renze imwe, arabyuka ajya kwishingira ku Musilamu. Umuraba n'umuyaga mu rushako, aragenda ajya kwishingira ku Musilamu. Abanyamasengesho barasenga ngo abadayimoni bateye, ariko wari umuraba. Aho yagiye kwishingira arahava, nabwo ajya kwishingira ahandi, ataye abana n'umugabo. Ariko iyo wabanye na Yesu muri ibyo bigeragezo no muri izo ntambara, ntago Yesu yatuma usara, akuba hafi. Nyuma y'igihe uwo mugabo Imana yamuhaye urundi rugo, afite urugo rwiza. Mu rushako hajya hazamo umuyaga, ugashaka umugabo mukundanye, ugashaka umugore mukundanye, bwacya kabiri akakubwira ngo ibyo twavuganye ntago nzabishyira mu bikorwa. Ukajya kubona ukabona umugabo atashye mu gitondo,
uwo ni umuyaga. Ariko nakubwiye ngo usabe Yesu mubane, ubwato urimo Yesu atabubayemo wasara. Uwo muyaga atawuhagaritse, uwo muraba atawuhagaritse, wasenya nk'uko abandi basenye. Ariko turashimira Yesu yuko abantu ari kumwe nabo bakomeza kwihangana. Ibyo bibazo bikabaho mu rushako. Mugore umwe afite abana 4, ashaka umugabo, abadayimoni baramutera. Bantu mwubatse ingo, mujye murushaho gusenga Imana. Abadayimoni bateye umugabo, yajyaga ataha kare, ariko igihe bamutereye ngo yatangiye kuzataha saa 5. Yamara kugera mu rugo saa 5, akicara muri saro kuri televiziyo, bugacya mu gitondo saa 11. Umugore yaza kumubwira ati ngwino mu cyumba, akamubwira ati icyo ushaka aho uzakibona. Umuyaga mu rushako. Naje guhamagara uwo mugabo, mpamagara n'uwo mugore. Umugabo arambwira ngo nibyo biba bindimo, mba numva ashaka kureba filime, hari nyinshi ntarareba, ubu nta mwanya afite umwanya wo kureba filime. Abo ni abadayimoni baba bateye. Imana ibaturinde mu izina rya Yesu. Umugabo yakomeje kuba muri filime, hashize igihe mbaza umugore, arambwira ati kubyihanganira byarananiye. Imana ikurinde kunanirwa mu rugendo, turacyagenda. Uwo ni umuyaga mu rushako. Umuyaga mu rubyaro, ukabyara abana wabasabye Imana. Imana yamara kuguha abana b'abakobwa n'abahungu, umwana wamubwira ati ujye utaha kare. Abapapa b'iki gihe bitwa ba dadi, abamama b'iki gihe bitwa ba mami, abapapa ni ba dadi. Ati ariko nawe dadi urasetse. Ati se uragira ngo nzajye ntaha nk'ututwana dutoya? Kandi ubwo uramubwiye ngo azajya ataha saa 1, akakubwira ko isaha ya kare ari saa 5. Abana bananiranye. Uwo ni umuyaga mu rubyaro. Umwana wamubwira ati ukore kiri, ati ntawe ugikore, ntabwo nshaka kugikora. Ariko bene data, ubwato turimo Yesu tutabanyemo nawe, umuraba n'umuyaga byatworeka. Ariko reka dusabe Imana iziba mu ruhande rwacu. Ntabwo mvuga umuyaga mu murimo. Hari igihe abantu bava mu byo babagamo bakaza mu nzu y'Imana. Umuntu yagera mu nzu y'Imana agasanga hari ikigeragezo cyahamutegeye. Aho kugira ngo ugire umunezero waje, usanga ugahura n'abadayimoni utari witeguye. Satani naho adaterera. Iyo rero uri mu bwato butarimo Yesu, ubona ko ntacyo bimaze ibyo gusenga ukagwa. Nta hantu na hamwe dushobora guhungira umuyaga, kuko nababwiye ko turi mu bwato. Kandi umuyaga mu bwato no mu mazi ntabwo hashobora kuburayo umuyaga. Ahubwo ni ugusaba Yesu akabana natwe hehe? Mu bwato. Reka mbabwire ko Yesu afite uburyo bwe bw'umwihariko bwo guturisha umuyaga n'umuraba. Tumuhereze icyubahiro. Nihuse bitewe n'impamvu z'igihe dufite. Iyi nkuru twasomye ya Yesu ni inkuru ikomeye cyane. Haleluya. Yesu yari hamwe n'abigishwa be, yakundaga gukorera ibitangaza hafi y'amazi. Hari abantu yahakirije, harimo nyirabukwe wa Simoni Petero, yari atuye hafi y'inyanja. Wa muntu bamanuriye hejuru akagwa kuri Yesu, iyo sinagogi nayo yari hafi y'amazi. Nayigezeho narayibonye. Cya kibaya Yesu yagaburiyemo abantu ntago cyari kure y'amazi. Yiriwe arimo arakora imirimo n'ibitangaza, ngo baza kujya mu bwato, ariko ubwato bagiyemo ni ubwato bari bahozemo, ntago ari ubundi bwato. Bishaka gusobanura ngo ubwato bagiyemo ni ubwato butari bufite ikibazo, nibwo bagiyemo. Ngo ubwato bumajije kugenda, bageze hagati mu nyanja. Hari igihe tugera hagati tugaterwa n'ibitero bikomeye, ariko iyo turi kumwe na Yesu aradukingiriza, agatuma tutagira icyo tuba.
bageze hagati mu bwato baterwa n'umuyaga, baterwa n'umuraba. Ubwato bwagize ibibazo bikomeye. Iyo wajyaga muri Isirayeli babashyiraga mu bwato mugiye aho Yesu yakoreye igitangaza, bakababwira ngo byabereye aha, barangiza bakababwira ngo n'umuhanga mu koga ntago yari koga ngo arenga. Bati kandi umuyaga waraje ukubika ubwato bukongera bukagaruka bukazamuka, ngo bageze n'igihe ngo bafata amazi yari yinjiye mu bwato batangira kuvoma bamena hasi. Ariko muri ubwo bwato bari barimo ngo Yesu yari yicayemo, ngo aryamye ibwerekeza, ngo yari yiseguye umusego. Ngo bamajije kubona ko birangiye, ngo baragenda baramwegera, ngo baramubwira ngo nubyitayeho yuko dupfuye. Aleluya. Yesu akangutse acyahe, ngo yabwiye umuraba, abwira umuyaga, arabibwira ngo nimuceceke. Imana igira ibintu icecekesha mu ruhande rwawe. Hari ibyaguteye bigutunguye, Imana ibicecekeshe. Ubwo burwayi Imana ibucecekeshe. Izo ntambara zitandukanye Imana izicecekeshe. Amahirwe bagize nuko ubwo bwato Yesu yaraburimo. Ntukabe mu bwato butarimo Yesu. Yesu yakangutse acyaha umuyaga, acyaha umuraba, arabibwira ngo nibiceceke kandi bituze. Reka mbabwire, kuva icyo gihe Yesu yavuze iryo jambo ari muri iyo nyanja no kugeza uyu munsi, iyi nyanja iratuje. Amazi yayo iyo yareba ubona atanyeganyega, kuko Yesu yavugiyemo ijambo rikomeye, aravuga ngo nibiceceka bituze. Nawe agira ibyo ategeka, agira ibyo acecekesha, kandi kuko ari umwami nabicecekesha biri buze guceceka kandi biratuza. Tumukomere mu mashyi. Tumwongere amashyi abicecekeshe. Ibi nongere mbabwire ko bitareba abantu batari bamenye Imana, n'abakijijwe bakinjira mu gakiza nabo bajya bahura n'ibigeragezo. Iyo dusomye muri Yobu duhereye mu gice cya mbere, mvugeho ibintu bitatu nihuse. Yobu yari umukiranutsi kandi yubahaga Imana, ariko nubwo yakiranukaga yubaha Imana, yahuye n'ibigeragezo bitatu bikomeye cyane umuntu atabasha kwihanganira atari kumwe na Yesu. Icya mbere, yari umutunzi rwose, atunze umutungo we wose, harimo ingamiya, harimo ibimasa, harimo intama, ibintu bye byose mu gihe gitoya gitunguranye arabibura, asigara akennye, yari we mukire. Yobu ntabwo byamukwiye ku Mana. Kera bigishoboka abantu bakijya gusengera ahantu hatandukanye, hari aho nigeze kujya nanjye mpura n'umuntu afite urupapuro rurerure, arambwira ngo mushumba nawe waje aha? Ati naje. Ati ngiye cyanzanye aha ngaha naje kurega Imana. Ngo aje kurega Imana. Afite urupapuro rwanditseho ibintu byinshi cyane. Ngo yari yagiye kurega Imana, yahuye n'umuyaga, ahura n'umuraba, aho gutuza ngo abwire Yesu abicecekesha, ahubwo yikora urupapuro ngo agiye kurega Imana. Nise Imana ugiye kuyirega ibiki? Hari ibintu yambwiye itarakora. Nise ntugihumeka? Ati hoya, ati ngiye kuyirega. Yagiye kurega Imana, kandi namwe harimo abantu bagiye kuyirega. Imana ntago iregwa, irigenga. Nta rukiko n'ahantu wajyana urubanza ngo ugiye kurega Imana. Wayirega hehe se? Abantu bagiye kurega Imana, Imana ibabarire, ntawe wayirega. Umuntu aragenda avuga amagambo menshi ati ndayireze kandi n'urupapuro ndarusize. Rusize gute se? Ati nacukuye ndarutaba. Ati kandi narutabye aho iri. Nise Imana ntago iregwa, ikora ibyo ishaka.
nta rukiko rubaho ushobora kujya kuregamo Imana, ahubwo ikigusaba igusaba kuyubaha no gukiranuka. Ibyo wabikoze ikugarukaho. Iyo ibigeragezo byaje ku bakristo hari igihe bananirwa kwihangana bagacanganyikirwa nk'uwo ngo bagiye kurega Imana. Undi nawe dukubitana yikoreye ibuye ngo ni ibibazo ngo yikoreye ngo agiye kubitura. Nise ibyo bibazo byagiye muri iryo buye cyangwa biri muri wowe? Ati hoya, ati birandembeje, ati giye kubitura. Aho hantu hari umusozi, akubita hasi ibuye rirabaranguka, ngo ubwo ngubwo ngo ibibazo bituye Imana. Ibibazo biri muri twebwe kandi kubibwira Imana irumva. Ntago bidusaba kwikorera ikintu kingana n'iyi bafure ngo tugiye kubitura Imana. Iyo waciye bugufi ukagira umutima wo gukiranuka ukarindira Imana. Kubera iki Yesu yemeye ko umurabuza? Burya ntago yarasinziriye, ahubwo yarimo arareba kwizera kwabo uko kungana. Hari igihe ijuru riba rishaka kureba kwizera kwacu uko kungana. Yobu nawe yarageragejwe, ariko Yobu yarihanganye. Icya kabiri gikomeye abantu batapfa kwihanganira, mu migisha Imana yari yahaye Yobu, yamuhayemo abana. Yari afite abana 10, abahungu 7 n'abakobwa 3. Bari bakuze, ntago bari batoya, bapfiriye umunsi umwe. Nimwumva ko gahinda n'ibyo bibazo. Ariko Yobu ntago byamukuye ku Mana ye. N'ibiki birimo birashaka kugukura kuri Yesu. N'ibiki birimo birashaka kugutandukanya n'urukundo rwa Kristo. N'ibiki birimo biragukura ku Mana. Reka nkusabe usabe Yesu aze mu bwaturimo. Nimuba muri kumwe, nuzajya kuruhoma uzajya umubwira ati ndapfuye, azajya kubwira ngo mwana wanjye humura. Nihuse cyane, amasaha yagiye. Icya gatatu, Yobu ubutunzi buragiye, abana baragiye, n'umubiri we ugerwaho. Umubiri we araribwa akazajya yishima. Inshuti ze ziraza zimara iminsi zimureba, ntizagira ikintu na kimwe zikora kubera ko batari kugira icyo bashobora. Ariko Yobu avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ku murongo wa 21 ku gice cya mbere, avuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubitwaye. Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Nayo magambo Yobu yavuze, abandi bo barajya kurega Imana. Hari indi jambo Yesu yavuze Yobu, ibyo bigeragezo byose byaje, aravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Abantu b'Imana no mu bigeragezo murasabwa gukomeza gukiranuka. Nubwo iyi si bitatworoheye, nubwo duhura n'ibiturwanya, ariko muri ibyo bigeragezo byose tunga gukiranuka. Aravuga ngo gukiranuka kwanjye ndagukomeje, sinzikuraho kuba inyangamugayo. Umutima wanjye ntuzagira icyo ushinja nkiriho. Aho n'umugore yamubwiye ngo ihakane iyo Mana yawe wipfire, ariko Yobu aravuga ngo gukiranuka kwe aragukomeje. Yesu nabana nawe mu bwato urimo, nta kibazo uzagira. Zaburi ya 93 ku murongo wa 4 havuze ngo amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Haleluya. Ndashaka kukubwira ko hejuru y'ikigeragezo ufite gikomeye, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Mu buzima bwacu tujya dutungurwa, ariko Imana yo ntabwo igitungurwa. Niyo mpamvu dukwiriye kwizera Uwiteka ari hejuru y'ibintu byose abirusha imbaraga. Ibyo bigeragezo ufite byerekeye Yesu, ibyo bibazo ufite byerekeye Yesu, izo ntambara ufite zerekeye Yesu, kubera ko Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Nimuhaguruke senga Imana dusoze.